Sha chérie, ni ukuri rwose wakoze kunsura, waje nari nkukeneye pe, numva nkukumbuye cyane. Wowe nkumbuye cyane. Ni ukuri pe. Maze nanjye nari nkukumbuye chérie. Ko mbona se wambaye neza? Nahise wumva nabura kukwitegura koko chérie. Reka, ubona umeze neza. Sha rero chérie, mva nkubwire ikintu naguhamagariye. Sha, ngiye kujya i Kigali. Kigali? Ugiye kunsiga? Mwese kamubwire, urabona ubuzima ni hatari. Kariya kabanza kanjye ntabwo nazakubaka nkagiye i Kigali, ndashaka kujya gupagasa, urumva? Ubwo nyine nzaza nkubake, nze tubane, nta kundi. Ntabwo koko ugiye kunsiga? Nta kibazo kuko Muri nza iki cyaro? Ntabwo nzatinda. Wacyo se tukajyana basi. Ninzi ko nanjye bagiye kundangira akazi k'ubuzamu, urumva koko twajyana tukajya turarana izamu. Ndi kumva nari kubyakira neza. Ariko ngewe icyo nzi cyo, nimara kugera i Kigali, sha, nzaba nyifashe. Reka. Nzakora ku buryo nziga. Noneho mbyizere. Nzasubukwa n'amashuri yanjye ngewe. Mbyizere. Byizere kabisa. Nanjye nzamuhamagara amagusange. Oya, ntabwo twaba muri Kigali. Icyo nshaka, nzajya nkora amafaranga nyoherereza mama, noneho ku buryo kariya kabanza azahita kubaka, nako nzaza nkwiyubakire, undi tuyibanemo. Numvaga nanagukumbuye, ariko amakuru masha ndi kumva wapi. Chérie, nanjye nzagukumbura. Gusa nzagukumbura pe, gusa icyo nzirinda, nzinda Abanyakigali pe. Ubu se nugera i Kigali ntuzahita unyibagirwa? Icyo nzi cy'urukundo nawe ukunze, nta wundi nakurutisha. Ese reba ukuntu twiganye mu wa mbere, mu wa kabiri, mu wa gatatu, mu wa kane, mu wa gatanu, mu wa gatanu, nakwibagirwa nte koko? Aha byose iyo bagezeyo barabyibuka. Sinzi nyine, reka ntegereze, nzaba ndeba. Wapi, njyewe wapi, ntabwo byashoboka. Chérie rero, reka ngende, ubwo ngubwo uzamvugisha. Sha, nzakubwira mwana. Ariko ngiye mbabaye. Ariko Mana yanjye, umwana wanjye yaheze i Kigali koko. Ariko se Mana, Kigali iriya njya numva ngo abana bajyayo ntibatahe, ako Mana we! Ubu se mbigenze nte koko? Hari uturima nahinze hariya, nta kabuto. Abandi barahinze, bararangije ihinga, naho jyewe reba hariya mu gisambu, reba hariya ntihahinze, barahinze. Se Mana yanjye, nzabigenza gute? Mwana we, umwana wanjye aranzananiye. Twafataga telefone nkamuhamagara, nkamubaza nimba akiri muzima koko. Uyu mwana wanjye ko numva ibibazo ari ibibazo koko! Reka njye kuri agatelefone ndebe aho nagataye. Allo? Uraho, ni meza. Nageze mahanga. Urinde se? Nageze mahanga. Urinde ko ntakumenya? Nifite. Fideli, umwana wanjye? Yego. Ntusigaye uvuga gutyo? Nanjye nageze mu mahanga. Ye, wagize amahanga yahise mwana wa? Za Burayi. Amahanga avuga gutyo ntayahe ko ntayazi? Sorry mama, sorry kabisa. Ego, uri Umugande se? Wabaye Umugande ryari ko numva aribo bavuga gutyo? Nabaye mahanga hose hose hose, Ikinyarwanda kinanira. Mana, mbega kubyara nabi we! Mana, noneho umwana we, none usigaye ubwo ururimi rwacu wararwibagiwe kuko ururimi rwacu rw'Ikinyarwanda. Ikinyarwanda kikira mama, Ikinyarwanda kikira. None se ubu ko nagutegereje uri? Sasa nagiye mahanga, sasa unipe kabisa mahanga. Oya, ndashaka udufaranga biga ndayihinga, nabuze imbuto yo guhinga. Mama, natwaye imodoka ubu, natwaye imodoka yo kujya kuri banka, amafaranga ndayohereza. Urayohereza? Ndatwaye mama, ndatwaye bavuye. Urayohereza gute se ko twebwe tuba turi mu cyaro ntazi n'uburyo wayohereza? Urabigenza ute se ko twebwe tuba twarisaze? Urabizi ubu ngubu uzasanga narashaje nta n'ibintu nk'ibyo ngibyo mba nkibuka. Sorry, natwaye imodoka. Tubigenze gute rero noneho? Baburetse nzaguhamagara mubwire ujye ku giti wese inyoni. Yego, ahubwo iki ngo wese ko siniyari ko si ni ibiki? Wese inyoni mama. Siniyari ni ibiki? Siniyari. Wese. Siniyari se ni ibiki mama? Ngo ibiki? Wese inyoni mama. Reka tugutegereze ntacyo, reka tugutegereze, ariko ibyo simbyumva, ariko ntacyo, reka ngutegereze. Mama, wa mukobwa nategeka ameze ate? Ko numva ntamuherukara, simuherutse. Uzamubwiye njyewe narakize. Nzashaka mama, nzashake umukazana wawe, nzashake umunyarwanda. Yego, nzamubwira, ariko nawe uzabigire vuba. Ndashaka kukuzanira umugore wa muzungu. Ye, reka mbe nkuretse rero. Umugore wa muzungu niwe nzashaka. Ye, reka mbe nkuretse, ubwo tuzongera. Cyane. Ikwavu. Gakwaya. Ikwavu yo. Meze biteze? Shapi mwana, byanze wajyana huye n'umusazi neza neza. Nawe warongoye umusazi se? Sha mwana, si mwana, ahereye kare nzenguruka nabuze abagenzi. Ariko mwana, abagenzi bari barimo rero, sinzi impamvu bababuze wowe. Njyewe ko ahubwo mvuye buriya ku gasima, asanga nyine abakiriya, umukiriya umwe nari ntwaye, ariko umwana arampenze. Ampaye make, ariko ndayarira banteka nze mpite manuka njya kuri ka gasima kepfo hariya. Wasanga unye nk'amasegisi. Segisa. Uzi uko ubizi wowe, igare nangahe yo ku mugenzi? Ntabwo uzi imyaka mfite. Noneho Mary yampamagaye ngo ashaka ngo amafaranga, urumva, ngo yo gutera nkenga imbuto, ngo bashaka guhinga. Uza agashyana mukoreye se? Ntabwo leta uri mu ko ndi mu mahanga. Ndabizi nawe ugira igipindi mwana kirenze ukwemera, wabona wamufafaritse, kandi njya nkubwira ibyo bipindi byawe ko bizakora mwana, ukabeshya n'umukecuru mwana. Mbese amaze imyaka 3 nkataha, urumva, njye ndamwemeje uburyo nibera mu mahanga, urumva, mwemeza uburyo mbese nkanagisha kuvuga Ikinyarwanda, urumva. Ikinyarwanda, ngaho se vuga twumve ubwo. Uzi ko ubwo natangiye nabwe ni Mary. Ni bimeze bite Mary? Ngo mama, ngo Kinyarwanda kirananira, ngo ko ngo nabaye munyamahanga, ngo urabona nageze Kigali ndiga mpura n'abanyamahanga, banjana kure mu mahanga, ngo ubwo umunsi nzaza kubashura nzaja ndi kava mahanga. Ariko reka nkubwire nawe. Namwemeje ubu azi ngo umuhungu ari mu mahanga, ngo yabaye mu Kigali Chairi. Ndebera sha, ndebera ku noneho ubu ndadodesha. No. Nta batayeri bahari. Sibona nayabonye mwana. Ariko mwana, reka nkubwire rero, uba warengereye kubeshya umukecuru mwana, uzi n'ubuzima bw'i Kigali ukuntu buhagaze. Ubu se twirirwa kwaka kazungu duhiga duhiga, iyo ugize umugisha ugacyura n'ibyo bibiri, urazi do icyuya dore njye na n'ubu icyuya kiracyari. Ahubwo nibyo gusa se, noneho yambwiye ngo wa mukobwa natetaga nawe ngo naza ngaza kumureba ngo amuhe ngo tuvugane. Ahubwo se uriya mwana we azibu ngo nabaye umukire, ngo narakize. Sibyo se mba nkubwira? Ubwo iyo wiyemera ku mubyeyi wawe gutyo, none ubwo nibigera ku mukobwa bizagenda Ubu siriga ndariverisa icyo, ahubwo nabuze na verisoma gusa. Uriya araguhonda ahubwo, baburetse. Ararijyana. Araguhonda ahubwo mwana. Rero njyerekane ivudukire mani, sibyo? Sha wowe wakoze niwe ukora nyine, nawe ntiyahukanye mwana. Ihangane nyine, isi niko imera mwana. Haba wese ubu koko, ubu ngubu chéri wanjye ni amahoro? Ko nsigaye muhamagara nkumva telefone yiwe ntayiriho, ubu ngubu byaba ari amahoro? None dore nagize n'umwaku, telefone yanjye barayiba. Mana, si ubu nkora iki? Ariko reka njye kureba mama we. Numve niba ari amahoro. Muraho mama Fide? Uraho. Amakuru se? Umeze neza? None se ko Fideli nomero yiwe yananiye burundu, mwamuheruka kuvugana ko namubuze? Bizi ko tumaze kuvugana. Ye? Tumaze kuvugana rwose. Mumaze kuvugana? Suwe wambabariye se nanjye basi ukamuma tukavugana ko mukumbuye ko namubuze. Ndakwinyize mana, naramubuze, wabungiriye neza nukuri naramubuze. N'abana bagiye kuvoma. Sinzi naho Telefone cyane ukuri mbabara umumpamagarire nukuri naramubuze, murampangayitse, telefone yanjye barayinyibye nta fone nyigira. Eka karanani akirire. Katumuhamagare turebe mu ihe urumva naziyoberwa nzizi mu mutwe. Katumuhamagare twumve. Kumva se ntayiriho.